hashize igihe leta itangije gahunda yo kugaburira abana ku mashuri mu rwego rwo kuzamura ireme ry'uburezi. Kugeza ubu mu bana bafatira amafunguro ku ishuri ntiharimo mu mashuri abanza. Gusa ni ibintu biteganywa vuba nubwo nta gihe kizwi bizatangirira. Usibye kuba icyifuzo cy'igihugu, ni ibintu binifuzwa n'ababyeyi bavuga ko biteguye gutanga umusanzu wabo bigakorwa kuko babonye aho byakozwe byaratanze umusaruro. Ufatira ifunguro nko ku ishuri biroroha cyane kuko nta rugendo runini akora ngo akoreshe ubwenge bwo kwirukanka avuga ati ndagenda ngere mu rugo nsange mama taraza nsange wenda batari banateka batari banahisha ukumva ni imihangayiko ubwonko bwe bwagiye noneho na ya masomo akanibagirana. Rero icyiza nuko mbona ko abana bagakwiye kurira ku ishuri kuko biraborohera uwo mwanya w'urugendo bagakoze bajya kurya mu rugo bakabukoresha baruhuka banashobora kuganira n'abandi ku byo bize ku byo batagiye bumva bagafasha bagenzi babo kubisobanukirwa. Bibaye byiza uwo musanzu wagombye gutangwa kugira ngo umwana nawe ubuzima bwe bukurikiranwe hafi kandi n'amasomo afata abashe kugira icyo yinjiza mu mutwe kubera ko nta kindi kibazo kimubangamiye kirebana n'imibereho ye. Usibye ababyeyi, abayobozi b'ibigo by'amashuri bagaragaza ko iyi gahunda yagize umumaro ku bana ubu bayibamo, ariko bavuga ko babonyemo imbogamizi zitandukanye zirimo n'ubuke bw'ibikoresho byo mu gikoni ndetse n'aho kurira. Amasafuriya kubera ko tuba dukeneye akarite ahenze cyane kandi anakomeye bibonetse byadufasha kandi byatworohereza byaba ari umugisha. Icya kabiri wenda amasahani yo twayishakamo amasafuriya yoroheje se ajyanye no gutegura ibyo biribwa amato twayishakamo nta kibazo ariko ibijyanye na mivero yo birumvikana tubonye umuterankunga tukabona ubufasha nk'ubwo ngubwo byashobora kuba byiza cyane kurushaho. Ariko iyo bigeze ko aho kurira abana bagomba kurira mu ishuri kandi bagomba no kuryigiramo mu gihe cy'isaha imwe bakaba bamaze kurya bakaba bagomba no kuba bakoze isuku muri rya shuri bakaba bagomba no kuhakora isuku bakajya kuhigira mu isaha imwe usanga bigenda bitugonga rimwe na rimwe ariko twarwana nabyo bigakunda. Ubu muvero turimo dutekeramo ni iz'ikigo cyagiye kigurira ku bushobozi bw'ikigo ku buryo umuntu abona ko atari zo zakabaye zikwiriye ariko ziradufasha. Mu myiteguro y'iyi gahunda haba mu mashuri asanzwe afite iyi gahunda ndetse n'adasanzwe atayifite cyane cyane agira icyiciro cy'amashuri abanza gusa ubu hari kubakwa ibikoni. Gusa abagaburira biga mu mashuri yisumbuye iyo uhageze mu masaha mu gitondo haba hari imirimo yo guteka mu bikoresho ikigo cyishatsemo kenshi bitajyanye n'umubare w'abana bakenera aya mafunguro. Kuri ibi ishuri ry'ubumenyingiro Rwanda Polytechnic rivuga ko hamwe na Minisiteri y'Uburezi hakomeje ibikorwa byo gutunganya za muvero zizoherezwa mu mashuri hagamijwe ko igihe iyi gahunda izaba yatangiye ku bana biga mu mashuri abanza hazakoreshwa ibikoresho bigezweho mu guteka. Dr. Aimable Nsabimana, umuyobozi wungirije ushinzwe imari muri Rwanda Polytechnic, avuga ko mu gihe gito bazatangira kuzigeza ku mashuri. Turimo kuzikora guhera itariki ya mbere ukwezi kwa gatandatu tuzajya kuri ayo mashuri tugende tuzubake kuko kuri amashuri yose ariteguye arimo kubaka ibikoni. Tuteganya ko tuzazihera mu turere twiteguye neza kurusha utundi mu buryo bwo kwitegura mu kubaka ibikoni no gukusanya amafaranga azatangira kwikoreshwa mu kugaburira abana. Tuzahera rero mu karere ka Gatsibo no mu karere ka Nyanza no muri Kicukiro. Utwo turere hari raporo twahawe na Minisiteri y'Uburezi yuko harimo amashuri menshi yarangije kubaka ibikoni n'ababyeyi baratangiye gutanga inkunga izifashishwa kugira ngo abana babe batangira kurya ku ishuri. Ibi bikoresho bikoreshwa mu gutekera abantu benshi bizwi nka muvero 5536 biri gukorerwa amashuri ya IPRC amashami ya Kigali, Tumba, Huye, Ngoma, Karongi na Musanze bikazahabwa ibigo by'amashuri 2643. Ubuyobozi bw'ishuri rikuru ry'ubumenyingiro buvuga ko kuba ibikoresho biri gukorerwa mu mashuri y'ubumenyingiro IPRCs biri gufasha abayigamo kwimenyereza umwuga ku buryo bwiza ndetse bigatuma n'aya mashuri agira uruhare mu gukemura ibibazo biriho. Fiston Felix Abineza, Ikigali.